ndagusuje kandi mwa ikaze we wahisemo kujana twese Sport TV twizeye ko umeze neza akuri mu nce zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Bizere yuko Imana ikomeje kugenda ibatiza imbaraga ndetse n'ubushobozi bwa mufuka. Mwa ikaze rero kuri twese Sport TV aho tubagezaho amakuru agiye atandukanye y'imikino, aho twibanda kuri shampiyona y'ikiciro cya mbere mu Rwanda, aho ni Rwanda Premier League, ndetse tukananyuzamo tukamanuka mu cyiciro cya kabiri muri Division 2 cyangwa mu cyiciro cya kabiri mu kirimi cy'ikinyarwanda. Ikaze kuri twese Sport TV. Uno munsi turi kumwe na Fredina w'umureyo. Yes, Fredina tuguhaye ikaze hano kuri channel yacu, channel y'abanyarwanda. Yes. Dusoje umukino wa AS Kigali na Al Hilal. Imbere na mbere n'umukino we wari witeze ute? Ni umukino nari nitezeho kubona icyo bita challenge mu bijyanye na 11 mu kibuga. Ni ikipe ya Al Hilal ifite abakinyi beza, ni ikipe iri mu matsinda ya Champions League, yaje gukina n'ikipe ya AS Kigali iheruka gusohoka mu mikino mpuzamahanga ya Confederations Cup, aho yagarukiye twarahabonye. Navuga ko ni ikipe zije mu gihe cyiza, kuko duhora twibeshya ko ikipe ya APR na Police arizo ikipe zikomeye mu Rwanda. Iyo turi kuri table turi kuganira Rayon Sport ntago tujya tuyibaramo, kubera ko ibyizira turabizi, izira byinshi, niyo mpamvu nyine no kugira imenera kenshi bitajya bikunda kuyorohera. Ariko uyu munsi tubonye ama ekipe abiri atandukanye. Tugiye kubona Al Hilal ije gukora challenge mu Rwanda, kuko nibishobora gukina umupira nk'uri ya ku ikipe nka AS Kigali muri match yabaye hahitutse imvura nyinshi, ikibuga cyaretsemo amazi. Navuga ko mu gihe umucyo uzaba wabonetse, umufana wa Sudani yaje hano, tuzabona ibitandukanye byo tubonye uyu munsi. Yego, navuga ngo kuri AS Kigali ntabwo imerewe neza mu mikino 8 maze gukina, ifite amanota 4. Biragaragaza ko ikipe ya AS Kigali irimo iragenda isubira hasi mu buryo bwa competition. Kuri wowe ubona hari iki cyakorwa muri AS Kigali kugira ngo ngere isubire kuri ritime? Nibyo nabwiye ama ekipe yose adashingiye kuri budget zisa naho zigamiye ku kigo cya leta, uko nisijya kuvuga Police urasanga imibereho yayo itandukanye ni ya Rayon Sport. Yego. Ni ikipe ya Police, uko umupolisi ahembwa konti muhemba ni nahemba umukinyi wa Police. Konti hemba umukozi wa Minadef ari umusirikare, niyo konti hemba umukinyi wa APR. Yego. Muri aka kanya rero navuga ngo hazarebwa uburyo ekipe zo mu Rwanda zose zashirirwaho uburyo bw'imibereho. Yego. Yego, navuga ngo Al Hilal ije muri shampiyona y'u Rwanda, hari byinshi bigenda bivugwa by'imisifurire, abantu bakabikritika bati imisifurire kugenda ibikibazo. Ubona niburi ishobora kuzatanga isomo ku buryo imisifurire izagenda neza?
imisifurire yo mu Rwanda ntago navuga ko impinduka zayo zaba zishingiye kuri aya makipe agiye guturuka hanze kuko n'ubundi tukaba tugiye kwitega impinduka z'igihe gito kuko izi kipe ntabwo zize gucumbika mu Rwanda ibihe byose bari hano mu Rwanda kubera ikibazo twese tuziranyeho kiri mu gihugu cyabo ariko iki kibazo nikirangira bazashibira muri shampiyona yabo ahubwo dufate icyemezo tunywe umuti usharira ariko dufate icyemezo cy'igihe kinini turebe uburyo ki ibibazo by'imisifurire mu Rwanda byarangira kandi bikarangira birangiye kuko nabonye n'iyi prime y'ibihumbi 100 by'amanyarwanda bashyiriweho nta mpinduka biri gutanga navuga ko igihe kirageze kugira ngo imisifurire yo mu Rwanda yigweho bafate umwanya bafata abasifuzi niba ari 10 niba ari 15 babahe icyo bita amasomo y'ingenzi niba bari bufata amezi 3 bakaba bakoresha abandi basifuzi benda bita kari mpuzamahanga bakabafungurira ishuri bakajya gufata icyo bita amahugurwa bakaza bazi uburyo kibaze gushifura shampiyona y'u Rwanda ko shampiyona y'u Rwanda kugira ngo izakomere ko selection y'abakiri bato byaratunaniye imisifurire iratunaniye igare kuko igisigaye ruvuga ngo umupira wo mu Rwanda nuko uzarangira ariko n'ibintu bigishoboka uko Shema Fabrice impinduka yazanye ziragaragara ibihano abasifuzi bamaze gufatirwa mu gihe gitamaze muri shampiyona yacu twarabibonye kandi ntekereza ko n'abasigaye niba ushobora kuvuga ngo uwitwa Ishimwe Claude Cyucyuri arahanwe ariwe musifuzi twafataga nk'inyangamugayo wowe musifuzi wundi usigaye urinde wo kugira ngo ujye gukora ibintu bigushyiraho inyangamugayo iri bizafata igihe kinini ariko ntekereza ko impinduka ziri mu mupira wacu ziragaragaza ko nta kibazo kizabura igisubizo muri shampiyona yacu nanone urumureyo ariko ntitwakirengagiza ko gukurikirana shampiyona y'u Rwanda ku munsi w'ejo ekipe ya Kiyovu Sport yakinnye n'ikipe ya Bugesera Football Club baranganye ubusa ku busa urumva ko bikurikirana cyane nabango yego wari uhari hano kuri Stade Pere nabango ikipe ya Kiyovu Sport ntabwo ari bibi cyane ariko nanone nibure iyi Kiyovu irakora iki kugira ngo abayovu noneho babone ko hari kiri gukorwa ko iri kugenda inganya cyane kunganya ama match inganyije na Bugesera yari maze gutsinda AS Kigali isubiye hasi icyo mura nibutsa abakunzi ba Kiyovu Sport nacyo nibutsa abakunzi ba Rayon Sport Kiyovu Sport ni imwe mu mayikipe y'abakunzi babo bishyize hamwe bagafana nka ikipe bagakora mobilisation wabonye ko ari ikipe ishobora kuba ifite abafana benshi yakabaye iri kwirukanka inyuma ya APR kuko APR yo nayo irabizi umwami w'abafana mu Rwanda ni Rayon Sport uko byamera kose Rayon Sport n'ubwo yabibura izuba rimwe ngipfe igira abakunzi benshi byo no guca abana ntawe tubivyiganiraho Kiyovu Sport rero ni shire hamwe ikururame nka ikipe abakunzi ba Rayon Sport mwe kugendera ku kuvuga ngo uyu munsi kuba David ari uyoboye ikipe ya Kiyovu Sport ntitumwiyumvamo tuzagaruka kuri stade ariko atagihari wowe ubwawe wamaze gutakaza equilibre zo gukunda Kiyovu yawe ntugikunda Kiyovu aho gukunda komite mbere na mbere imitwe yanyu manze mwikuremo kuvuga ngo turakunda runaka kunda Kiyovu Sport noneho mu gihe uwo muyobozi azaba atarimo abaho ibyo mwifuza mubigaragaza ariko mubigaragaze kuri stade mushake mwandike ibyapa mwandikeho ko uyu muntu tutamushaka ariko mubyandike muhari niwe mu stade birimo abafana noneho uwo muntu nawe uyoboye ikipe bizamushyira ku gitutu bituma yibaza ngo ese uyu munsi koko kuba ndi muri Kiyovu Sport nka president ese koko ndabimerita ndi gutanga ibyo abakunzi bifuza cyangwa mfite byinshi byo gukora kugira ngo nitwe umuyobozi wa Kiyovu Sport ntabwo umuti w'ikibazo ntigikemuzwa ikindi abakunzi ba Kiyovu ni mushigira ikipe yanyu hanyuma abayobozi bakwiriye bazazanwa namwe ubwanyu kuri gitutu cyanyu nicyo kizatuma uwo muyobozi yirukana hakaza ubakwiriye yego dusoza ariko ntitwabura none kugenda tuvuze kuri Murera ikipe y'Imana ari nayo uri umufana wayo Ferdinand Umureyo twakumenye kubera Rayon Sport navuga ngo Rayon Sport tuvuge ko iri mu bihe bibi nyuma yuko itanditswe 3 na Nyamukandagira cyangwa ni ibintu byari kuba bisanzwe ko twabonye ko ikipe ya Rayon Sport itakinnye neza nkuko mwabyifuzaga habaye iki muri Rayon Rayon Sport ntabwo ari ikipe y'umudugudu si ikipe y'umurenge si ikipe y'akarere si ikipe y'intara yego ni ikipe ushobora gukompara n'Amavubi yego ubwo rero niba ari ikipe ushobora gukompara kuri urwo rwego ntabwo ari ikipe ifite abafana 30 cyangwa 200 nta nubwo ari n'ikipe ushobora kuza kuyobora ngo ukoreremo ibyo ushatse bikugwa amahoro Rayon Sport ni ikipe ya rubanda nyamwinshi buri muturage wese akeneye kubona ibyishimo kubera ko yatsinze yego ubwo rero igisubizo kirahari kandi ntekereza ko ni igihe gito aho kizaturuka simpazi ariko siniyumvisha uburyo Rayon Sport ishobora kuzemererwa gukomeza kubaho mu buryo bw'induru no guhangana bidashingiye ku nyungu z'umuturage uri Rusizi uri Rubavu uri Rwamagana uri Kirehe mu nyungu z'abakunzi ba Rayon Sport igisubizo kirambye kizaturuka mu nzego zibishinzwe kandi vuba
Yego. biraza ari ibisubizo bizima. yego dusoza nanone hari navuga ngo hari bato ikipe ya polisi imaze kugira amanota 17. Rayon Sport nubwo yatsinzwe ni ya kabiri na 13, Yego. irusha ikipe ya Musanze inota rimwe ndetse n'ikipe ya Gasogi United. Yes. Kuri wowe niyo ekipe ushobora guha amahirwe kuzatwara iki gikombe? Muri fazare buriya biragoye kugira ngo ukore icyo bita prediction, kuko ntabwo muri aka kanya ikipe ziracyafite amavamuhira, Yego. ziracyafite amashyushyu. Turacyategereje kureba kuko niba polisi atari yamavamuhira yatangije fazare ya shampiyona ishize. Yego. Muzi ko polisi yatangiye fazare yitsinda umunsi n'umugenzi, iragenderwa nk'ibere match 10 nta na match n'imwe itsinda. Yego. Ubwo rero abakunzi ba shampiyona y'u Rwanda baba bagifite impungenge z'uko ikiri ya polisi ya kera. Reka dutegereje muri fazare ya retour Yego. nibwo tuzatangira gutanga prediction tukavuga ngo noneho umukandida ku gikombe Yego. n'uyu. Niba ari APR turavuga ngo turamukompeta na Rayon Sport, turamukompeta na polisi, turamukompeta n'imwe mu makipe agiye guturuka hanze, kuko competition ntigishigiye kuri polisi na Rayon Sport na APR gusa. Hari undi mu challenge ugiye kuzamo. Yego. Yes. Muri Rayon Sport ifite abakinnyi benshi, ariko nibura mbwira abakinnyi bawe batatu ryamye uvuga ati abi iyo bagiye mu kibuga ngenda bakunda cyane. Muri aka kanya nakabayemera kuri atake, ariko atake yacu ntayihari. Ariko Ararwaye. muri aka kanya Kabange, Yusudianye na Bedi Bigirimana nibo bakinnyi navuga ko ari icyitegererezo abandi bashobora kwigiraho. Yego. Umwana Toni Kitoga uramuhawe Kitoga komite. ntabwo nanone muri aka kanya wahita umuhinda boze, kuko nta experience nini afite muri shampiyona yacu, nibwo agihabwa amahirwe yo kuza mu kibuga. Nitwigeze tumubona ku bwa Afahame Lotfi, cyaba ari cyo gihe cye cyo kugira ngo yigaragaze. Nawe nta nkonfirima nkabona koko atari amavamuhira, nkabona ko ibyo akora ari karite ye, zamuhinda boze. Ariko muri aka kanya nakore cyane, ari mu murongo muzima, ariko nyine aracyafite byinshi byo gukora. Nabanze aturune, abanze yimpoza abakunzi ba Rayon Sport, tubanze tumubonemo nk'igisubizo. Yego. Umusifuzi navuga ngo David kuri match ya APR na Rayon hari icyo amushinza? Nta na kimwe nta kosa afite, kuko nta gitego Rayon Sport yatsinzwe navuga ngo kirimo amakosa. Yego. Ku icyambere nta mukinnyi wa Rayon Sport wakorewe ikosa, nta mukinnyi wa APR watsinze igitego yakoze ikosa. Ni igitego cya gatatu cyatsinzwe na Mamadou, Yego. gitanzwe n'umudefanseri twaguze mu ikipe ya Mukura, Rushema Chris. Ntabwo rero muri ako kanya navuga ngo amakosa urayashyira kuri rutayizamu cyangwa ku muzamu, kuko umuzamu ahagararanye na rutayizamu nka nimero 9 Tipiko, nta kindi yagomba gukora. Yego. Ni rutayizamu. Ibyo nendaga kukubaza nanjye, abareyo bamwe twagiye tuganira amakosa yose bayegeka kuri Paveri, bati Paveri yarariye yatanze ikipe. Wowe bibona uti? Hanyuma se Paveri niba yarariye 10 bari basigaye bakoze iki kugira ngo birinde ko umupira uvamo amakosa ameze kuriya akorwa? Yego. Ibyo no kuvuga ngo ikipe yose yigaye muri rusange. Yego. Ibintu yakinye kuri match ya APR niba nabisubira ku yindi match, ni APR iri hasi, ni APR iri informe, ntago iri meze neza mu bijyanye n'imitoreze. Kubera dutsinze bitatu na amahirwe yo kuba ifite umutoza w'umuswayi, ya kuba ifite umutoza uri seriye, twari gutsindwa ibirenze bitatu. Ubwo rero no kuvuga ngo nicyo gihe cyo kugira ngo bicare biki. Yego. Tutaza twibeshye. Yego. Ferdinand dusoza ndagushimiye cyane, ariko gira ubutumwa utanga ku bareyo. Aba Rayon Sport bumve yuko byarangiye bigumire mu rugo cyangwa bakomeze bashyigikire equipe dore ko ibeshejweho n'akanyenyeri. Ntago kuguma mu rugo si igisubizo cy'umukunzi wa Rayon Sport, ko narabwiye ngo niba ukunda Rayon Sport yikunde, kuko wayijemo ntawe uguhamagaye, wahamagawe n'urukundo rwa ekipe. Yego. Niba ukunda ekipe Rayon Sport wijya kurangazwa n'ibiri kubera muri komite, kuko ni generasiyo zikagenda hakaza indi. We niba ukunda Rayon Sport kuko uyikunze nkayo, yikunda, ukomeze uyikunda, ahubwo ibyo ukora ku kibuga bibi igitutu kuba yiyoboye. Yego. Bitume hari impinduka zibaho. Yego. Iki nuko byumva. Ferdinand turagushimiye cyane wakoze. Samasi. Asante. Every game we had, we won, you won it. First of all, how was the game without? It's, for us, we was ready to play the first game in the league, but it was not the fact today. I hope that the situation will be solved in a very short time. It was a very good game. I'm happy about the game of my players, and we are happy. So you had a first good first half. You scored 2 goals, but in the second half you didn't score any goal. How was the game on both halves? For me, it was not so important to see when you score and how many goals you score. For me, it was important to see that we control the game, that we create chances, and that our game is from day to day much better. And we
second half. We missed from a very easy position. That's why I'm not concerned. For me, it's important that we create a lot of chances and our game was very consistent. So I think you had the level of our league. So according to our league and according to your first game, do you see this competition will give you hard work to prepare well for group stage of CAF Champions League? I know that you have a very strong team in the league. We fixed the game against APL in Sikawa, and they have a very good team. And I think for us it's important to have one competition, official competition, because the players need these kind of games with stress, with everything, but give you one official competition. That's mean for us it was very important to come here, and in this way I can say thank you for everyone who helped us to be here. And I hope that the situation will be solved very soon, and next time you will see us together in one official league. So now you are in the group stage of CAF Champions League. After the draw, how did you see the group, and how are you going to prepare for these matches? I think if we compare all the groups, I think our group is the most difficult group from the Champions League group stage this year. All the teams are very strong. All the teams have the chance to qualify. That's why I think for all the people who love football in Rwanda, it will be a nice experience if they are halftime and they want to support us in the games, in the official games. We will start against MC Alger, a very strong opponent, and that's why this week we have to prepare very well for the Champions League. So except the official games, do you have another friendly games before you kick off the group stage games? We have some conversation with some teams, but I cannot tell you in the moment the name because we didn't sign the contract for the game, and it's not official. That's why you have to wait a few days, and you will see. I think we're gonna have a game on 16, one more game before the Champions League, and it will be a good game. All the best, coach. Thank you very much. Okay. Somebody have a question? About your prayer, Destin, Steve, and Zoro, they are not called the national team. What's the name of that prayer? I don't know. Zoro, Okay. Steve, and Destin. Okay. Sunday. Okay. What's known about that prayer? Because we didn't saw them today. No, I agree with my team today for the first game to give the chance for the players that they didn't play so many games in the last period. That's why we have two groups. One group, the one what you mentioned before with the players who play in the last game of the qualification. They have training and they didn't participate for this first game, but we're gonna see them very soon. Thank you. Yes, coach. After this you spend here, I think you will take time to study this league. If you done it, which is your review for this league? No, we have only good words about the league. I mean, we are very happy that we have the chance to participate in your league, and it's an honor for us to be here. And I hope for you and for the fans and for the people who love football to see many games from us here. Nice games with nice opponents, and this will all improve the quality of the football. Okay, thank you. Ni umukino wa gishuti mwakinaga na Al Hilal, imwe mu makipe abiri yo muri Sudan. Mbere byaretegereje ko ari umukino muri ofisiye wa shampiyona ariko biza kurangirira referendum game birangiye gutakaje. Ni iki cyatumye igice cya mbere winjiza ibitego bibiri, igice cya kabiri bakimenyereye n'ibitego winjiza, ariko nawe ukabura igitego kiwishyura. Umukino muri rusange muri rusange navuga ko
kandi Hilal ni ikipe nziza ubona bimenyeranye, ubona ko ari abakinnyi ari bafite experience baza kumenya cyambere ibintu byatugoye ari abakinnyi bacu kugira ngo bashobore kumenya mbere ari danger, urabona ko abaye bitugora ariko aho twari deuxième mi-temps tumaze kuba dusinye urabona ko byibuze navuga ko deuxième mi-temps turi hejuru yabo, ariko nanone kandi ibyo navuga gusa match nziza mu mpande zombi, ikipe nziza ubona ko yubaka umukino ugaragara usumeka, n'abantu ubona bafite imbaraga z'umubiri tactiquement bameze neza, ko mu by'ukuri ni ikipe nziza. hanyuma ni ikipe rero navuga ko ikomeye ugereranyije izo mumaze guhura muri shampiyona, intangiriro za Kigali si nziza ugereranyije n'uko umwaka ushize wari wageze, kugeza ubu ngubu ubona ari iki kiri gukora kugira ngo irangi rifate neza mu ikipe ya Kigali, urwego mwasorejeho ruba ari urwego mukomerezo cyangwa se wongere kugaruke kuri tuwo. Igihe cyo navuga nk'ubu ngubu ntabwo navuga ko byari bibi urebye uburyo wenda dutakaje n'uburyo twagarutse mu gice cya kabiri, urabona ko byibuze harimo improvement, ubona ko hari aho bari kuva n'aho bari kujya, biragaragaza byibuze icyizere cy'uko mu minsi iri imbere hari icyo bazatanga. Navuga ko ikibura cyane ni amayelema afite experience iri ku rwego hejuru wenda yatuma ushobora kurangiza match mu buryo bworoshye, iyo ni challenge ariko mu gukora cyane kuko dufite kugira ngo bashobore kubigeraho. Coach nashaka kubaza mu buryo bwo gukina ICR ubona ko urakiriye ama occasion ariko ntibashe kuba wasoza ngo ubone igitego, urabona ko nibura mu soko ry'igura n'igurisha ritaha ICR ifite gahunda yo kuba yagura nibura ba rutahizamu. Mu by'ukuri birakwiye kuko tumaze gukora nka journée zigera kuri 7, ariko ukabona ko kugira ngo izamu iracyagoranye, wenda subira ko dufite ari babi ariko kandi dukeneye abandi beza kurushaho bashobora gufasha kugira ngo ushobore kugenda urugendo rurerure, avuga ngo ntabwo wenda avuga ngo Prince uri ubushobozi wenyine cyangwa akabanda abantu maze igihe, mu by'ukuri turi kumufasha turebe ko yagaruka. Prince wakinaga asimbuye last year, so biracyasaba gukora cyane mu by'ukuri, ariko ntabwo ngo uko byagenda kose dukeneye kongera n'amaraso kugira ngo bizashobore kuba byiza kurusha umunsi. Murakoze cyane. Coach